ntabwo yari yazi ese ko atazi nzi ko nakwishyura amafaranga ngo ujye kwigisha inzego ntabwo mbizi none se ko wirukanye Samuel ari wazaga kunsobanurira igihe cyose nshakiye ariko ndura akagusobanurira sinzi impamvu ataje aha none ubona yaje ubwo azaza sinzi impamvu yamuteye buriya none se mama ko ndi kubona egizami zegereje kandi nkaba ndi kubona ticyo atari kuza kunsobanurira neza bareka nkazana Samuel akaba uraba ari kumfasha mu rugo uratangiye se kandi uriya mwana kumugarura mu rugo urumva se byakunda ese ko ndi kubona atari kunsobanurira neza kandi egizami zegereje ukabona ko nzasubiza tegereza nyine yazaza sibyo uriya mwana ntabwo umushaka ahubwo shiramo agatege wige naho ubundi byo bunga umwarimu shiramo agatege wige kuko ubwibyo urukumva bizagenda bite shiramo agatege wige Samuel simushaka umuntu yaba ari muzima cyangwa yahuye n'ikibazo ko mbona ari umwana se urabona ari umwana mutoya we shaka kado gushaka wewe kado uri muzima mwana ntiwasanga ari muzima ndabona agihumeka meze bite shaka ko mbona waje kuryama muri ishyamba ko waje kuryama muri ishyamba urubahe ntabwo se papa yatwirukanye ngo iki yatwirukanye wageze ngo ubundi ho kamanze manura idodoki ndaga kumarira kari akabara ko kwa Felicien ndangije kumanura idodoki arije naza bwije ndasanga ahubwo manuyemo n'inzoka
njya kwa Felicien ariko karangiza kari akabara nabonye ndi kugenda kuramo uturayi aho niho nzongera kubimujanira ndabizana mbiteke wenda ndasamura ariko si ubundi riteka ryanje ryo umugore ntawe umwanza aho bwaho biragera enda gushaka gatabaza tukaja gutarurara ndaga ndabirya nje nyine hari bizanje ngenda narya ntimpage kubera ndi je nyine nakakana karamukurikiye ewe manza ndaje gutarura aho burakeye nshaka bibiri nka bibi kaze nkureyo na kiriya carakuze gifite n'imizi nica amashuri manukayo kaze umuhese rimanukira rimwe noneho ahubwo core wantijije inzu n'ubwo yambwiye ngo nje ndabica suzi ngo ubundi nasanga nabimazemo ntarambamba ntace yantwara wese niba ubundi banteye hari byagwiriye kandekeraho biratuzabicejo tuzabicejo gaje kurangiza kari akabara inzana bituraye nk'ikiro nabwo ndaje abanganye ndeko narya da kanjye kanjana n'impuza n'iki giti batabyiba nje kubibika nje kurangiza kari akabara ndamenya ibindi ngarutse Matiri, muraho kwa Matirida. Abo kwa Matirida muraho. Mwaramutse abo kwa Matirida. Kwa Matirida mwaramutse. Muraho abo kwa Matirida. Mwaramutse. Mwaramutseho. Ni Nyirakebesha. Uragarutse Nyirakebesha. Uragarutse ndi kugira ngo mu mpakazi byakomeje nta kazi mfite nta kazi oya ariko mati nta kazi imbabazi inzira waturutse mangibambe okabyarawe nta kazi singuhakane ko nta kazi mfite mwaje muramenya ko izabahaye arizo zatwimye ngaho mbwira ikintu wifuza nshaka kugira nako kumesa ndagashobora no gukoropa ibi byose no gukondora naha ngahakondora ndi kukubwira ko nta kazi mfite Nyirakebesha Chinkone zamba Matirida naguhaye inzu urayirimagura ukuramo amatafari none uragarutse ngo nguhakaze babarira ungirira ibambe bibe nta kazi mfite rwose byekungwa mu mabonye Matirida rwose ngirira ibambe wamba baranyakebesha rwose twarayemo niba utampaye akazi wenda gufungurana utwarayemo nta turimo natwe ariko mwaje muri naho kuyabahaye rero abakenera tutatutse Imana ariko vira mu rugo vira mu rugo genda uje gushakisha hara hepfo genda hara hepfo baragwakaza genda abakene wagira ngo mugira ngo mutwa tuzuye ariko mwaje murareka kutuvugiraho ubwo suruzuye mwaje murareka ntabwo utekereza ko tutatutse Imana ibintu wankoresha muri ntabwo wabibonye genda Imana yancurikiraho genda uragusabaga akazi ko mu bibara umutwe tuzuye kuruta handi genda rekuja muraza gutesha abantu umutwe nta soni wewe uratesha abantu umutwe byatafari warisubijemo ntuzongere
ugira se ngo wa mubyeyi we nturaba unkoreye dore Matilda namusabye akazi yibuka ibyabaye ari kunsohora mu nzu ye ahari dore umugabo yarantaye aranyiruka hamvudukaho ngo ntaco maze wowe nangu yazana akagore kanyororotse ngo kaba kari kuja no mu kiyede wenda utwurampuga umunsi hari igihe ngize umugisha nakongera nkayibeberamo n'inzuki si wa mubyeyi niyo badutijije kwihagararaho ko hari uko umugabo atagiraga icaha uri kugira ngo ashoboye no kwigondera iye tugende garamabuye gose ubwo ninjira agira urayatunga uyikorere nyine niyo yarangiza ndaguhe urabumpaye Vance nta kibazo genda wikorere urabumpaye Vance agana inkubusa ni imisogona Imana ivuga abakire babaye nkamwe abakire babaye nkamwe n'abandi ningiruka ruheri babaga baramanjije gukena barangiza bakurikizaho gukira gakarengwa bakajigarama ngo manza wikorere iryo rinini turebe iri rinini iryo ngiryo yego ndarishobora none wamfatiraho nkareba ko rirangira ku mutwe mbese ndagenda gukora buriya nuko ngo wayishyira kabuye turashaka urankorera wareka nk'amanza natundaga amatosi akamanini ko ari ukonyera nkaza akira ngo ukorere ingiri turebe ko ndi kugeza indamure nankorera nawe nuringezaho nuko yewe ntabwo nari kugeza tubikorera ikorera ngaho iri ndumva ntari shuri aga noneho uraje uragira uranshakira uwo kuja arankorera ufite imbaraga noneho njewe enda nkorera gusa uyanjye naguha amafaranga nkabona n'umwanya wo kuwukora buri ndashaka uwo kumfasha nawe ubwo urongeraho utundi dufaranga nka mabuja Imana niba yaraguhaye nawe juraho abandi watambuka yatwaye ndebe kuri buyamare ndayamara weho wongereho igihumbi se ndacyongera ucyongereho ntiwareba abakize hakize nkamwe abareke ba Matilda b'ingiruka ruheri gusa nanjye no kumfasha amaze kutwirukana nawe urumva bakwirukanye ni uguhiga ubundi buzima nuko rero n'ubu ngubu impamvu nataje kandi nawe urumva ntabwo nari kugenda gute se ku ishuri ubizi n'ibibazo mama nawe uhari
batwirukananye twaraye mu kigunda. ubwo rero ntabwo uzagaruka ku ishuri. Kuza ku ishuri ho nzaza ariko nyine papa urumva nawe ntabwo twasubira tutajyanye ibiro byo kurya. Mama yabonye ikiraka cyo gukura amabuye ira hepfo mu kabande tuyajyana ku iriya nzu. Ubwo rero amafaranga namara kugwira akaboneka turasubirayo tujyana ikintu tukereke papa. Kandi nawe wabonye sinzi nawe waramubonye wabonye ko akarishe. ubwo no gusubira hari uko mufite amafaranga. Dusubira tujyanye amafaranga ahubwo sibyo tubitaye inyuma twaba tubyirengagije ku masomo biri kugenda bita. Amasomo ari kugenda ariko ntabwo nze nyine ubwo ndategereje nawe. Nta karuse babahaye inyuniti nshyashya mwatangiye cyangwa iki? oya narebye byose nyine ibyo wansobanuriye byajemo byari birimo. Ubwo muri make mwakoze agateste ni kwizi ni ikizami byari kwizi ari agakwizi. Base wabitsinze? aha kanzenda wabitsinze komeza nyine turi cyane ibindi nagusubira ni amahirwe masa. Umenye ko intego yacu ari ukwiga cyane tugatsinda tukabona buruse zo kujya hanze. tugomba rero kwiga dushyizeho umwete. N'ubu ngubu nubwo ubona ko ubuzima bwanze hari ukuntu ujya nibeta gace gutya ngafata ikayi nkarebamo. Kuba nari kwiga ntabwo bivuze ko ibitekerezo byanjye bitari ku ishuri. Ibitekerezo byanjye byose biba bihari. Ati kandi uzanagaruka. Nzanagaruka vuba kandi bidatinze. Dore ahubwo wangomesheje kangire vuba njye gutwaza mama amabuye ari epfo mu kabande ndebe ko twajyamoka dufite iki amafaranga. Ugenda kandi wige neza. nawe ukomeze wige neza. Nabirukanye mwakoze iki? Mwakoze iki? Je na mama yatwirukanye. Mwari mwamukoreye ibiki? Nsobanurira neza numve. Je navuye kwa mushiti wanjye. Vuyeyo maze nsanga mama na papa bari gutonga. Yego nsobanurira neza. Kandi uwo munyeshuri yaramaye amafaranga yo kujya ku ishuri. Ndangije nyazanye nsanga bari gutongana. Bamaze gutongana nya papa zingo byarangiye hashize umwe barongera barafatana baratukana. Bamaze gutukana numva papa atangiye kumubwira ngo nitumuvire mu rugo n'amafaranga yacu arayadusubiza aratwirukana. Noneho ngaha nariryamye ndaje nsanga naranye na papa nasanze nawe. Mama wa uruwahese mama wawe yitwa nde? Yitwa Nyirakevezi. Icyumba cy'abashitsi ni icy'abashitsi. Ntabwo ari icyabaje gushaka ibyo kurya. Bamucumbikira mu gikoni. Gikoni kirimo ibindi bikoresho kandi hararamo n'umukozi. Twonsibere rimwe ariko Imana izaguha imigisha. Sohoka vuba vuba ahubwo sohoka. Sohoka ntakubwira ngo sohoka n'imbaraga sohoka vuba vuba. Sohoka ariko niba nakubwiye ngo kunyicisha n'inyota sohoka vuba vuba. Kansohoke. Sohoka nta kindi kintu turi bukumarire. Kansohoke mbasigira urugo rwawe. Oya sohoka genda sohoka. Ariko nta handi. Sohoka.